Bakunzi ba ruhago, irushanwa ry'igikombe cy'amahoro ryagarutse. Ubu noneho rikaba rigeze mu mikino ibanza ya kimwe cya kane kirangiza. Ku cyumweru kuri stade ya Kicukiro bizaba ari ibikika hagati ya Police FC na Rayon Sport FC saa 9 n'igice. Kwa mbere tariki ya 19 Nyamata, Bugesera Football Club izakira Abel Football Club saa 9 n'igice. Iyi mikino yose izacaho live kuri Azam One, Azam TV, imyidagaduro kuri wose.